Ushaka kubabaza baraguhereza umwanya ubaze. Samira, the floor is yours. Good morning, my name is Atata Samira Kelly. Mwaramutse nitwa Mukiza Kendra. We are all in good 5. We are going to present you about the digestive system. Tugiye kubamurikira urwungano ngogozi rw'ibiryo. First you ask a question. My question says, how does you eat food and you go at the toilet? That is what we're going to talk about. How you eat food and you go through different parts of the body and then at the toilet. Ariko mbere yuko dutangira ndashaka kubabaza ikibazo. Ni gute umuntu arya nyuma y'amasaha make akajya ku bwiherero? Nibyo tugiye kubamurikira. On our chart, we have on the digestive system we have mouth. In mouth there's teeth. Teeth help us to chew food. Also in mouth there is saliva gland that produce saliva that help us to swallow food in easy way. Urwungano ngogozi rw'ibiryo dufite akanwa. Akanwa kabamo amenyo adufasha guhekenya ibyo twariye, hakabamo n'imvubura ivubura amacandwe kugira ngo tumire ibiryo mu buryo bworoshye. After we have food pipe, we also have food pipe that deliver food in the stomach. Dufite umuhogo ujyana ibiryo mu gifu. Lungs, these are lungs. Ibi ni ibihaha, heart, umutima. This is a liver. Ibi ni umwijima. Okay. After the food pipe delivers food in the stomach, stomach produces a chemical called hydrochloric acid. This acid is used to kill germs which came with food you ate. Ibyo ibiryo bijya mu gifu. Igifu gikora acide yica imyanda yazanye n'ibyo twariye. After we have a liver produces bile. On the liver we have gallbladder. Gallbladder is used to keep the bile liver produced. Fite n'umwijima, umwijima ukora bile, iyo bile ikabikwa mu gasabo k'indurwe. Indurwe idufasha gushwanyaguza ibinyamavuta twariye. That is why people with liver problems are not advised to eat food with fats, because when you have problems with your liver, the liver cannot produce bile that can digest fats you ate. Niyo mpamvu dushishikariza abafite ibibazo by'umwijima kutarya ibiryo birimo ibinyamavuta, kuko ntago umwijima washobora gukora indurwe kugira ngo ishwanyaguze ibyo binyamavuta wariye. After food goes into small intestine where there is absorption of food nutrients only. Nyuma y'ibyo ibiryo bijya mu rura ruto ariho habera kuyungururwa kw'intungamubiri z'ibiryo zikajya mu maraso. After food goes into large intestine where there is absorption of water only. Nyuma y'ibyo ibiryo bijya mu rura rukuru ariho habera kuyungururwa kw'intungamubiri z'amazi gusa. After food goes into rectum, the food is waste. Now the waste is kept in rectum. Nyuma y'ibyo ibiryo biba byabaye umwanda bijya mu kibuno. After food goes into anus, you find yourself at the toilet. Nyuma y'ibyo ibiryo niyo mpamvu nyuma y'amasaha umuntu ajya ku bwiherero. Thank you. Is there any problems? Abafite ikibazo mu mababazi. Yego. Nta mubyeyi ufite ikibazo?
abo bana ni abanyeshuri bacu, mubabaze, turashaka kumenya ko babizi. Ufite ikibazo Megan? Megan, ufite ikibazo? Aha, amubi ufite ikibazo? Okay, niba nta kibazo mufite, mureke twese tubashimire. Murakoze cyane kandi mukomerezaho. Okay, thank you. I'm here to present for you the human circulatory system. Mwaramutse neza, amazina yanjye yitwa Ushaka Elise, tukaba tugiye kubamurikira urwungano rw'amaraso. The human circulatory system is a body system which helps to carry blood in all parts of the body. Urwungano rw'amaraso rudufasha kuzengurutsa amaraso mu bice by'umubiri byose. The human circulatory system has three main organs. These are heart, blood and blood vessels. Urwungano rw'amaraso rugizwe n'ibice bitatu by'ingenzi ari byo umutima, amaraso n'imitsi. As you see, this one, it is the heart. The heart has four main chambers. On the right side there is right atrium and right ventricle. On the left side there is left atrium and left ventricle. Umutima ugizwe n'ibice bine ari byo icyumba cy'iburyo cyo hejuru, icyumba cy'iburyo cyo hasi, icyumba cy'ibumoso cyo hejuru n'icyumba cy'ibumoso cyo hasi. That make the human heart. This one, it is called aorta. It's the biggest blood vessel in all vessels. This one are vena cava, and this one is pulmonary artery. These ones are called pulmonary veins. This one it is septum. Uyu ni umutsi munini wo mu mubiri w'umujyana. Iyi ni imigarura. Iki ni igice cyo mo hagati gitandukanya ibice bibiri by'umutima. When you breathe in oxygen, oxygen goes in the lungs and oxygen goes in the blood and it becomes oxygenated blood, and oxygen goes in the heart through pulmonary veins and oxygen through pulmonary veins too.